Haleluya. Yesu ashimwe. Nukuri mfite ishimwe rikomeye mu mutima wanje. Uyu munsi ni tariki 28 nakoze impanuka kuri 27 z'ukwezi kwa 8 2023. Nari maze amezi 5 ndi mu bitaro. Nukuvuga natashe kuwa 3 ngambirira kuza gushima Imana ariko numva biranze. Rero ku naje mu ijoro ry'ubusabane mu kuwa 5 kuri 25 nibwo naje hano nkora impanuka ku cyumweru mu gitondo ndi kujya ku rusengero. Noneho nkora impanuka sinabitekereza, nabyutse nk'abandi bose ndi muzima mpumi kumuka w'abazima njya ku rusengero kuko nsengera muri ADPR Nyarutarama. Ngeze Kibagabaga niho imodoka yangongeye bagonga Vigo yanyuze hano ica intuza igufa ry'umurundi na cheville. Noneho nkomereka umubiri wose kuko nakubise intuza muri kaburimbo akanano. Kuba ndi muzima numva mfite ishimwe, numva shimira Imana kuko iyo mbitekereza ku itariki 28 z'ukwa 11 nibwo ndi Kibagabaga bambwiye bati akaguru kawe karimo karabura, karimo karapfa. Ni ukugaca. Buri iminsi ibiri bari bampaye amahirwe y'iminsi ibiri. Barambwira bati iminsi ibiri nirenga turagakuraho. Bahita bantransfera aho bita Ejo Heza. Ejo Heza banca miliyoni n'igice kugira ngo bahabage bashiremo na ntuza na tije. Shima Imana ko Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana igira neza. Rubyiruko ndibuka naho nasirimbye umunsi wa nyuma wo mu ijoro ry'ubusabane hano ndasimba pe. Sinarinzi ikintu kiri bumbeho. Niyo mpamvu iyo ndeba nicaye hariya nabona abantu basirimba abandi bicariye. Beneda tujye tubikora tubikunze kuko ubuzima ni buto. Ubuzima ni buto, ushobora kubyuka none ntiwirigwe. Nanjye navuye hano mu masengesho njya mu kazi mu gitondo kwa 6 ku cyumweru nzinduka ngiye n'ubundi mu murimo w'Imana ariko reba ubu ngubu ukuntu ntambuka. Sibyo? Harigihe nipfuza nibuka ndyamye Kibagabaga namaze amezi 2 ntahindukira. Noneho umugongo uragenda urapfa. Bagiye kumbaga basanga colonne vertebrale yingiye yarapfuye. Amadiske yarapfuye. Kugeraho abanestesiste 3 nibo basimburanyeho umwe biranga barajombagura umugongo wose barawumara kubera ikibazo cy'umugongo. Babaza umudokiteri baramaze ati se uyu muntu yamaze igihe kingana gite. Ati yaramaze amezi hafi 4 aryamiye igice kimwe kuko babanje bashyiraho sima ihera hano kugera epfo iragenda iranyica. Rero nshima Imana ko mpagaze ku maguru yanjye. Iyo nyareba ndabishima. Hari ijambo rimwe ryanzamo buri munsi ni ijambo umukozi w'Imana yigishije muri Ezekiyeli 37. Uriya murongo uvuga ngo ni wowe ubizi. Mu Gifaransa baravuga ngo c'est toi qui le sais. Imana ni yibizi. Njyewe nararyama nkavuga ati Imana ubuse koko nzongera ntambuke ngende nk'abandi nkipfuza kuba nasohoka mu nzu aho ndyamye akaguru hano munsi hari haraboze abantu benshi. Nzabereka amafoto bamwe nk'abantu benshi haraboze harabaye inyama handi umuntu uza kunkarabya avuga ati ese kuro ibi ni ibiki. Umuntu umwe yarabibonye kuri Facebook ahita arambwira ati ibyo bintu bashobora kuba barakuroze ariko ni ishure ry'Imana. Bene da ni ishure hari ibintu cyamo kugira ngo wige kandi ukomere. Bene data icyo mbipfuriza nuko twakomerera mu mwami. Mu mana harimo byose. Mu mana harimo umugisha, harimo kubona Imana aho abandi bayiburiye. Ku cyumweru icyo cyumweru bangonga bahise bagonga undi mu mama bamugonga n'igare. Igare jyewe ndakira ariko warapfa kandi agonzwe n'igare. Ariko jyewe Vigo yanyuzeho ku maguru nkaba ndi muzima mpagaze.
nishimye imana ibaho umugisha sinabona icyo nashima imana ituro ryanjye naritanze mu muntu za nshima imana nshimira iby'imana yankoreye namwe ndabashimiye cyane hari abantu benshi bambaye hafi hari abansengeye hari ababibonye hirya no hino imana ibaho umugisha reka dukomere imana amashyi